Inama zafasha umurezi gutangira neza umwaka w'ishuri. Igihe cyose niba ubashije kugira zimwe muri gahunda utegura mbere yo gutangira ishuri, bizakugira akamaro biguherekeze umwaka wose. Gutangira ku kirenge cyiza bizatanga ikinyuranyo nta shiti. Dore inama kuri bimwe ugomba kwitaho nk'umurezi. Iya mbere, itegure nk'umurezi. Niba ari ikigo wimukiyeho, fata igihe gihagije utegure inzu yawe. Ugere ku ishuri ku gihe, ufate ubwishingizi kandi niba ufite ikinyabiziga ucyandikishe. Hanyuma utegure n'igihe cyo kuruhuka bihagije. Utangira urugendo rushya, ariko kandi ruzagusaba imbaraga. Iya kabiri, ubaka umushyikirano n'abandi. Niba uri mushya, menyana n'abandi bakozi muzakorana, umunyamabanga w'ishuri, umuyobozi w'ishuri, n'abandi bazi amateka y'ishuri, abanyeshuri, agace ishuri ryubatsemo, kandi bashobora kugufasha kumenyera. Gira uruhare mu bikorwa by'ishuri n'imihati y'abakozi bagenzi bawe. Iya gatatu, tegura ishuri ryawe. Niba ishuri haba ari bwo ukiryimukiramo, hindura imitako ku buryo ikurura abana, kandi ikabaha icyo gutekereza buri gihe. Iya kane, kwibwira abana ushinzwe. Ku kibaho cy'amatangazo, ushobora kwandika inshamake kuri wowe, ibyo ukunda, n'abandi ukabashishikariza kubikora batyo. Wenda ntihazabura abanyeshuri muhuza, ari na wo hubakirwa umusingi w'umubano urambye, uzafasha abana kwishimira kwigana nawe. Iya gatanu, shyiraho amabwiriza. Niba ukeneye ko abana bagira imyifatire iboneye mu gihe uzabamarana, tangira kukugira inama mugamije gushyira amabwiriza agenga ishuri ryanyu, byibura atanu. Hanyuma muyamanike ahagaragara mu ishuri, bizatuma abasha kuyubahiriza. Iya gatandatu, yibutsa amategeko agenga ishuri. Niba ugomba kwigisha amasomo afata no hanze y'ubuzima bw'ishuri, ihatire kutarenga imbibi z'ikigero wigisha. Ibitekerezo bwite ku ngingo nka politiki n'iyobokamana wirinde kubisangiza abana. Iya karindwi, shyira byose kuri gahunda. Shyira kuri gahunda impapuro n'ibyangombwa byawe. Ntiwamenye igihe uzakenera kwerekana icyangombwa runaka. Iya munani, bika amakuru. Tegura ahantu uzajya ubika inyemezabwishyu, ibikoresho by'ishuri, ibitabo byigishirizwamo n'ibindi. Iya cyenda, haranira kuzamura ubumenyi. Hitamo ingingo ukeneye kuzamuraho ubumenyi, maze ushyireho gahunda y'uko uzabona ubwo bumenyi. Iya cumi, shyiraho intego y'ishuri. Gufatanya gutegura igikorwa muzahuriramo, gufasha umuryango runaka, gusohokana cyangwa gutembera mu mpera z'umwaka, bizarushaho gushishikariza abana gukorera hamwe bahuje umutima. Gutegura iki gikorwa kare bituma abana bashishikazwa nacyo. Iya cumi na rimwe, ubaka ubumwe mu ishuri. Niba wigisha b'incuke, ushobora kubaremera akazina bibonamo, bakumva ko hari icyo bahuriyeho. Iya cumi na kabiri, gerageza umukino wo kwibwirana. Umwe mu buryo bwo kumenyana vuba mu ishuri ni umukino wo kumenyana. Guhera kuri wowe, mugahitura ishuri ryose, uko abanyeshuri bakurikirana buri wese agenda asubiramo amazina y'abamubanjirije, agahirukira kurya. Iya cumi na gatatu, shyiraho uburyo bwo kubona amakuru. Shyiraho uburyo bwo kubona amakuru n'ubufasha igihe ubikeneye. Urugero niba hari igikoresho cyangwa imfashanyigisho udafite kandi ubuyobozi butari kuyikubonera, ushobora gushakisha ku isoko riri hafi. Ugomba kubuza aho riherereye. Iya cumi na kane, kora iyo bwabaga. Gerageza kumenya inzitizi zishobora kukubuza gusohoza inshingano zawe neza, hanyuma unatekereze ku buryo bwo kuzizibukira. Urugero, ishuri ryawe rifite umubare munini w'abanyeshuri, usabigisha ute? Iya cumi na gatanu, ishimira ubuzima. Hari twa tuntu tutari ko tuvuze byinshi mu kazi. Umunyeshuri kubwira ko mu byumweru bitambutse yungutse ubumenyi bwinshi, umwana ubasha kuvuga izina ryawe neza, ibi byose ni impamvu yo kwishimira ko akazi uri gukora gatangiye kwera imbuto. Iya cumi na gatandatu, shyira mu gaciro. Ntabwo ari uko buri munyeshuri muzagenda niko ubyifuza. Ntuzareke rero kutagendana neza n'umwe mu banyeshuri biba impamvu yo gukeka kutazagera ku ntego z'inshingano. Iya cumi na karindwi, itegura abanyeshuri badasanzwe. Ushobora kugira abanyeshuri bafite ubumuga cyangwa se ibibazo byihariye byababera inzitizi mu kwiga neza. Ukeka ko ibyo bibazo bizijyana. Ugomba gutegura uburyo bwo kwita kuri bene aba banyeshuri ntibasigare inyuma. Iya cumi n'umunani, tekereza ku buryo uzita ku buzima bw'abana. Tekereza uburyo uzita ku bana bafite ibibazo by'ubuzima byihariye. Uzabigenza ute niba ufite umunyeshuri ufatwa n'igicuri? Niba ngombwa guha umunyeshuri imiti runaka. Iya cumi n'icyenda, ntiwirengagize abana bafite impano zihariye. Mu gihe hari umwana ufite ubushobozi cyangwa impano birenze abo mu rungano rwe, ugomba kuba warateguye uburyo bwo kumutwaramo ku buryo yibona mu bandi. Iya makumyabiri, wibuke ko nta mugabo umwe. Uri umurezi mu bandi, uri wenyine.
ukeneye mugenzi wawe cyangwa se inshuti wagisha inama, waganiriza ku bibazo uhura nabyo mu ishuri, wakungura ibitekerezo. Iya 21 wibuke kujyanamo n'ababyeyi. Kintu uburyo uzafatanya n'ababyeyi mu guhuburiza abana babo. Inshingano z'ibanze z'ababyeyi ni ugutanga uburere. Iya 22 gutumanaho n'ababyeyi. Ababyeyi bamenyeshwa amakuru ku bana babo, kubakurikirana ku buryo bakora imikorere mu rugo n'ibindi. Iya 23 menya uburenganzira bwawe. Soma amasezerano yawe y'akazi, bityo umenye uburenganzira bwawe kugendana n'inshingano zawe. Iya 24 tegura amasomo ushingiye kumenya abanyeshuri bawe bakeneye, integanyanyigisho bagenewe n'imfashanyigisho zihari. Tegura amasomo n'uburyo bwo kuyabigisha. Iya 25 shyigikira umuryango w'abarezi, bishyize hamwe kuko basobanukiwe umwuga wabo ndetse n'inzitizi ziwubonekamo. Ukeneye kwisungaho mukora akazi kamwe ngo mushyigikirane. Iya 26 igaragariza abana mu ishusho nziza. Abanyeshuri bawe mugomba gutangira nabo kubona nk'umuntu ufite gahunda, wizeye kandi uzi icyo ukora. Iya 27 ubaka gukunda ishuri mu bana. Tangira utere umwete abana, ubashishikariza ko ishuri ari irembo rigana imbere y'Yesu, bazakunda kwiga. Iya 28 kangura amatsiko y'abana. Shyiraho uburyo bwo kwigisha butuma umwana agumana amatsiko n'inyota y'ubumenyi. Iya 29 tangiza intambwe ikwiye. Mu ntangiriro utwara abana ku muvuduko ufasha buri wese kwibona mu masomo, ntihagire utakara. Iya 30 tera akanyabugabo abana. Niba umwana yakoze neza, ntiwibagirwe kubishyira mu butumwa umuteye akanyabugabo muri rya tumanaho ryawe n'ababyeyi be. Iya 31 kujyanamo n'abagukurikiye. Niba hari igikorwa utegura mu ishuri ryawe uyu mwaka, ugomba kubimenyesha abagukuriye hakiri kare. Iya 32 amabwiriza ku banyeshuri bawe. Menyesha abana icyo bakeneye hakiri kare kandi mu buryo budateje urujijo. Abenshi mu banyeshuri bazabasha kurasa ku ntego. Iya 33 ibuka imico itatu y'uburezi buboneye: kudatsimbarara, kwihangana no kumenya gusetsa no gususurutsa abana. Umusozo: inshingano z'uburere n'uburezi ni inshingano zisangiwe n'umubyeyi ndetse na mwarimu. Umubyeyi mu rugo atanga uburere, mwarimu ku ishuri agatanga uburezi. Aba bombi ni magirirane, kuko nk'umwana yigira imico n'imigirire ku babyeyi n'abavandimwe mu rugo, ni nako yigira kuri mwarimu ndetse na bagenzi be. Ni inshingano rero za bombi gufatanya kugira ngo wa mwana azazamuka ari umuntu wuzuye kandi wagutse mu mutima no mu bitekerezo, umuntu ufite uburere n'ubuzima bwiza.